mwimbere nibisazi bizuko izo gahunda rizo saba yego cyane buriye ntago ishashi iri kwisukare igaragaza uriye uri mwisukare ushakunishijwe batani ishashi biraho kumbi isukare irimo uyinywe yose ntago wabaho nubundi kava ni ikintu kimwe n'indani abarimo ibindi birenze derukana hano uri kumwe na Bobo Pro na Mistake muri demo yego so nyuma ya demo natubwiye ngo hari gahunda nyinshi uri kudutegurira muri izo gahunda baduteguriraga harimo aho nabonye aka video rwose uri kumwe n'ihene sobanira abantu ubundi ntago tumenyereye ihene mu modoka cyangwa rimwe n'umuntu kuriya akenshi biri mu rwuri cyangwa se iri ku mushito cyangwa se ari mu isoko ari kwigurisha tumenyereye abatayikunu babarabu bafite tigers mu hariya mu modoka exception yaje ari ihene kubera iki muri rusange nkunda inyamaswa njye nkunda inyamaswa ku buryo ewana ndi umudivantisi turabizi abadivantisi ntabwo turya inyama so urumva rero njye iyo mbonye inyamaswa nyibona nk'umujama wanjye so niyo mpamvu nkagendana mu modoka buriya nagasize no muri parikingi agahene kanjye harimo ibyatsi se oya ni ukuyikubita amabaga numvise n'irya baga cyangwa iri bya byatsi biba biri muri baga bya bintu ubundi wana favorite food ihene yanjye ni baga ihene kutarya ibiryo bitetse mucyo nakwita nyine bya nyabyo bijyanye n'ukuntu yuza kuko ibiryo bitetse ntago wabyuza ngo bigaruke kubera iki turayivangira uburyo no kwikubita ka deseri fata breakfast ya saa sita na breakfast ya nijoro siko njya numva bavuga se ngo ni sleige ngo lunch ya mu gitondo lunch ya mu gitondo yego ewana rero ihene nyine ni inyamaswa nk'izindi zose nk'uko watunga imbwa cyangwa atunga indi nyamaswa nyine yipusi wenda mu nzu so nagakoresheje mu buryo bwo gupromoting indirimbo yanjye ni content yo kugira ngo like nereke abantu ko ibintu byose bishoboka ibintu byose birashoboka kuba wabona ihene mu modoka ni ibintu bisanzwe ufite kwafi cyangwa se ukuntu imisatsi yawe ifashe neza bimeze nk'amahembe yisekuru mihinama none ko wafugaragaye uri kumwe n'ihene ariko imisatsi ukayikora nk'amahembe y'isekuru mihinama intama buriya zigira amahembe ku buryo ayo mahembe yashobora no gufata mu biti bitewe n'ahantu wayiragiye bifitanye isano n'ibyo kuki utashyizeho ihene ibi byo biramaneye cyane ariko abantu banzi neza Kevin Kade n'ubundi akunda gusuka ibintu bijya kugwa inyuma so ni still iri ku mutwe wanjye isanzwe n'ahantu bihuriye n'inama cyangwa ihene yo ni still n'ubundi nkunda kuba mfite ku mutwe reka Kevin Kade mukanya neza tubwire kuri album yiwe anatubwire byinshi aho karakanyuzemo kugira ngo tunamenye nta hene iri aha rwose nimwumva ihebebye ndabanyiganye ariko araje tubwire kuri album agiye gusohora gaba witwa Kevin Kadaranga ese mwari muzi ko Kevin Kade yitwa Ngabo Richard bari sharema bari abakire mana yanjye agusaba kamenye gute ko nta mobile money yanjye zira ahubwo prove kuri momo menye kanje oya ni video dusenga imana ufite ni video ka dusenga imana ariho dusenga imana ntago nakibaruza hari yanjye hari yo cyonde ya tekinike ni sawa cyane hari abantu benshi bakoresha momo ku mazina y'abantu ugasanga umuntu yitwa Muserebende kandi umuze ari nk'umustar tujye kuri album yawe sinzi niba uko nasomye neza cyangwa ntasomye neza ni album yawe ya mbere cyangwa ni ya kabiri kuko hariyo nzi wakoze muri covid cyangwa uri gukora muri covid wenda utasohoye cyangwa wasohoye yitwa maybe iyi ngiyi ugiye gusohora yitwa baho ni album ya kabiri cyangwa ni ya mbere ntabwo ndigira nsohora album na rimwe so mfite indirimbo zakwirwa kuri album ariko ntabwo ndayisohora ndacyayitunganyaho bishobora no kuba ngombwa ko mpindura izina ariko baho ni indirimbo imwe muzo mfite ivuga nyine ko nshishikariza abantu ko bakwiye kubaho n'ibibazo byose byaza indirimbo nshima Imana ku bw'ibyo nigeze kunyuramo byari bikomereye umutima wanjye ariko Imana iramfasha mbicamo so numva ko nta kintu cyaruta izina nk'iryo ngiryo kuri njye hari abashyiti banjye njya nyumvisha hariya kuri studio bakambwira ngo mbega furopa ntabwo wayikunda ariko nkunda izina ryayo kandi indirimbo ya gospel ntabwo burya aba ari furopa ni indirimbo iba igomba gukora ku mitima y'abantu ntabwo igomba kugenerwa so nuko ari agaciyemo nyine baba ari konseka bisanzwe baguseka ariko impamvu uzi wayikoze irahari yaba ari ya mpamvu yabaye muri wa mwaka ntavuze iminsi 25 ahantu kandi uzira ubusa oya biratandukanye umuntu wakujyanye mu gihome kiragihe mwarahuye gusaba imbabazi
Ivana. Ibyo biborere kwa kare ibintu bya kera simba narize. Eh kandi uvuze ko iyo ndirimbo singiza Imana yagukuye ahaga. Aho nawo nagarano bahoroshye. Yego nago abahoroshye ariko nibuka icyo nayishimire ntago nibuka uko byagenze kuko ntago ubuze n'ukuntu bigenda kugira ibintu birangire. So icyagaciro gihari nuko Evan ndashima kandi ndashima Imana ko ibintu nyine bimeze neza ngo. Iyi album baho indirimbo iyitiriye ni gospel. Ese ari abahanzi ba gospel muri kumwe muri album ba Mbonyi, ba Passion Bizimana, ba Dorcas na Vesti nyine muri rusange haba ari izindi gospel zirimo cyangwa niyo ngiyo. Na ni mirimo yanjye gusa. Yego. Izindi ndirimbo ziriho zarasotse cyangwa hari zitarasohoka? Kuri album hari zasotse ariko indirimbo ya mbere ya kabiri giye gusohoka kuri album nyine nzarocinga anytime cyangwa gusohora umwaka utaha ntabwo ndamenye gihe. So ya mbere iriho ni Pyramide. Iyo naherukaga. So indi kurikiye ni ingi munda. Nzasohora ku munsi w'ejo. Mukandi turaganira kuri munda. Amazina wita indirimbo afite mu mwihariko. Hari umwana, hari ya indi wakoranye na Austin Ibirara. Yeah. Hari amayoga, hari akanyobwa na bushari. Yes, nibyo. Na demo wakoranye na babo. Bari kunyine umva ko harimo uniqueness mu kwita amazina indirimbo zawe. Ni ibintu ufata nka kwita izina indirimbo. Ntago nzi ukuntu biza kubera ko nk'urugero iheruka yitwa Pyramide ariko arabayita tatatatamura ibintu bitandukanye. So ntago njyamenya ahantu amazina avuye ariko iyo ngiye gusohora nisanze yitwa Munda. So numva ni izina nyine nari numva aho umuntu aririmba iryo zina ndavuga ati why not indirimbo nakora indirimbo ivuga kuri Munda. Nk'ibyo turaje turebe niba ari Munda ipantaro cyangwa ari Munda h'umuntu cyangwa ari Munda ya hene. Ni nyuma indirimbo nzagukumbura yandi turatwinjira neza ku premiering indirimbo Munda Kevin Kade. Kumwe na Kevin Kade ari kumwe na wakakanya akuzaniye indirimbo nziza cyane Munda. Indirimbo iri kuri album yiwe ariko ni indirimbo iri mu buryo nawe ukeneye kuza gutega amatwi kugira ngo uyumve. Kade, yego. Munda, why Munda? Kubera iki Munda? Pourquoi Munda? So mbandi kuvuga ngo melody Munda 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 Munda. So iyo turi kuririmba buriya kugira ngo projecting ijwi riva hano kure buriya kugira umuntu sohore uko abantu baririmba bitandukanye. Ariko ni umva umuntu ufite projection ameze nk'uririmba niyo aba ari muri sare umuntu wese akumva nuko ijwi riba rivuye Munda. So nanjye mba ndirimbira melody ivuye Munda. So niyo mpamvu naririmbye Munda harimo concept nyine z'uburyo nkunda umukobwa ariko nkamukuririmbira muri melody nyivanye Munda. So abari buyumve abashobora kuyumva kuri audio platforms yasohotse cyangwa ejo saa tanu za mu gitondo biri kuri YouTube na video yayo. Na kahe gashuretse amagambo yigize washyizemo keza niyo video ishobora kuba uyu mwaka kabisa iyi muri video zigiye gusohoka nziza. Icyo gice kinababwira harimo element muri iyo video harimo umukundwa Kadete harimo nabandi badanje abantu batazi. So bagiye hejo barebe abantu batazi ariko bazwi yego. So ku munsi w'ejo satanu abantu banywa icyayi saa yine n'igice basoza icyayi biborose bamaze kwiborosa muri ofisi ufungura imashini bose ntacyo azagutwara uwo ari we wese cyangwa se naho ukora wose yitegure Munda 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 Munda. Nta n'ibintu byinshi nkubaza kuri Munda. Yego. Ahubwo kubitira abantu Munda uhita ubona umunyamakuru rwose u premiering Munda on Kiss FM. Uyu mukobwa afite dawa afite dawa anyerera nk'anakonda bayi anakonda yananuye oh yeah don't let me down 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 ari karagafo shku shku mu mugongo ari karagafo fo ku mugongo Munda ari karagafo Munda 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 melody ukayumvira Munda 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 melody shku
Yes, bamwita Kevin Kade. Aya mashi rwose ntabwo yesinya mfa gukoma amashi. Buri ya mashi yanje aboneka gakeka gashoboka. So, reka nshimire cyane abarose twabari uva kwiza isaha 10 kugeza gakanya. Kevin Kade ni uje gusigara aba launching indirimbo ye mu ndagiye nitwa Shadow Max. Uyu munsi nari na sitting ye Austin afite akabazo kuburwa yari ko ameze nka conge ejo zaba yakize. So Akan kagezwe yes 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 umuntu ari kwitwa turi kwita basinzikira ari kuduca nyine tukumubwira igiciro avuga ngo cyo koza kuko ari wowe ubona gwihumbi 20 kandi ngo namuciye nk'eshana ndamubwira ngo ariko se ubwurumva ari byara yes yes ahita kupa so niyo honaga kuye. So this is Kevin Kade here in Kiss FM nkaba ngiye gupremieringa song yitwa Munda eje kabizasuka kuri YouTube Satan kandi ndabararikiye kuyikunda no kwisharinga. I love you so much.